Reka dufate akabiri tumaze kubona impamvu Petero yagendereye Juya y'amazi igitangaza cyatangiye hehe muri we. Amen. Uko igitangira muri we ntiyari kubakwa kuva mu bwato. Bivuga ngo kugendereye Juya amazi ni resultat y'igitangaza cyabaye muri we. Amen. Twebwe rero dushaka ko igitangaza tukibona hanze muri situation, dushaka kubona Imana ikora imirimo, tukaguma ducungana n'iyo situation turi ko yahindutse. Kandi Imana ivuga ngo igitangaza ikwiye gutangira muri wowe, hanyuma ya situation ni consequence yabyo. Amen. Kandi dufate rero muri yindi passage muri Luka 9 ku murongo wa 10 za kuri 17. Turashaka ngo kubake iki kintu koko, tubake riya jambo Imana ntiri complique, Imana iri simple, n'ibyayo biri simple. Ariko tubaza kubona impamvu tubyita ko complique, iby'Imana biroroshye kuko Imana iriyoroheje. Amen. Dieu n'est pas compliqué, il bien agori compliqué. None kubera iki twe tubona ko biri compliqué? Turaza kubona impamvu yabyo. Amen. Rero miracle. Miracle. Ibitangaza. Umve neza. Ibitangaza biri simple. Nitwibaze ko ari ibintu biri compliqué. Situation turimo dushaka ku Imana ikora ibitangaza. Biri simple simple. Mugire rero utarabivana mu mutwe wawe ngo umve ko bitari compliqué, bizakomeza kuba compliqué. Amen. Nimba muri wowe umva yuko kugira ngo Imana ikore igitangaza mu buzima bwawe cyangwa muri biriya ushaka kubona Imana yintervena miraculeusement mu byo bitangaza, mugihe cyumva ko biri compliqué, bizakomeza kuba compliqué. Uraza kwibona mu buryo bworoheje. Imana ishimwe cyane. Ubanze ubyemere. Imana ntiri compliqué, nibyayo ntago biri compliqué. Bivuga ngo rero ibitangaza biri simple. Kuko nibitangaza. Amen. Ku bantu. Ariko ku Mana ntago ari bitangaza. Amen. Murabyumva? Bivuga ngo ibyo twita ibitangaza twebwe, bitangaza twebwe, ariko nago bitangaza Imana. Kuko Imana, amen, haleluya, ubereza, ariko bita modus operandi, uburyo bwo gukora ikintu, modus operandi. Bivuga ngo ibitangaza niyo modus operandi y'Imana. Ibitangaza nibwo buryo bwe bwo gukora. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Ibyo rero mugihe bitaringira muri wowe ngo bihindure mindset yawe, bihindure ibitekerezo byawe, uzaguma wumva ko iby'Imana ni impossible, iby'Imana ni compliqué, iby'Imana bigenewe bamwe, wanyibise. Niyo mpamvu uyu munsi ukwiye kumenya kugira ngo bigupermete, bigushoboze kwinjira muri wa muhamagaro watumye Yesu akogeje amaraso y'ibyaha byawe, ari umuhamagaro wo kuba umutambyi. Ntabwo w'umutambyi uremerewe, sibyo? Mu mitima yawe uremerewe, uremerewe n'ibyawe. Kuko batubwiye ngo mumwikorere. Kureka yavuze ngo mumwikorere. Mumwikorere ibibavuna, ayo maganya ni iki? Mubone rero uko umurimo we. Wabibise? Mu gihe cyose uremerewe n'ibyawe, ntabwo uzakora umurimo we. Igihe cyose uzaba ugiye mu byo bibazo byawe. Umuntu yakubwira ngo wamutambiwe, wantambiye imbere y'Imana, ariyo jambo uno musivuga ngo wansengeye, wamfashije, kubera ko nyine turi specialiste, mugihe nashaka kuvuga ugahita uvuga mu mutima ngo nanjye nabuze umfashe ibyanjye, wayibize. Hanyuma isoma mu mutima ikabibona ikadusoma. Intumwa zigarutse zitekerereza Yesu ibyo zakoze byose, arazijyana azihererana ahegereye umudugudu witwa Betsaida. Abantu babimenye baramukurikira, arabakira, avugana nabo iby'ubwami bw'Imana, n'abashaka gukira arabakiza. Nuko umunsi ukuze
abo cumi na babiri baramwegera bati sezerera abantu ngo bajye mu birorero no mu ngo biri hafi bacumbike babone ibyo kurya kuko aho turi ari mu kidaturwa amen arababwira ati mube ari mwe mu bagaburira bati dusigaranye imitsima itanu n'ife ebyiri keretse twagenda tukagurira abantu bose ibyo kurya barabagabo nk'ibihumbi bitanu nuko abwira abigishwa bati nimwicaze abantu inteko yose ibemo abantu 50 50 babigenza batyo barabicaza bose yenda ya mitsima itanu n'ife ebyiri arararama reba mu ijuru arabishimira arabimanyagura abiha abigishwa be ngo nabo babishyire abo bantu nuko bararya bose barahaga bateranya ubuvungukira busigaye bwuzura intunga 12 amen amen Yesu abantu bamaze iminsi nk'itatu bamukurikira abakecuru abana urubyiruko basaza bakiri bato bose bamaze iminsi bamukurikira kubera ko bamubonyemo umutabazi amen amagambo yabo atuma imitima yawe iruhuka bamwe yarabakije n'indwara abandi yabakirije abavandimwe abandi yabakije abadayimoni abandi yabazuriye abapfuye hari impamvu nyinshi zatumye imbaga imukurikira noneho bari ahantu nyine kure y'umudugudu kure y'umugi tuvuge umudugudu ntabwo bari hafi ngo bajye kugura ibyo kurya umwami arabareba agira impuhwe amen ariko mbere y'uko umwami ujya ku magambo yavuze intumwa izo ubwazo zirabareba zirambwira ati rero abo bantu baraza kudupfira imbere n'inzara dore bamaze iminsi badukurikira batarya batagira gute babwire bagende kugira ngo bajye gushaka icyo kurya amen Hallelujah. Dore ko wavuze hano ngo renvoie la foule tugende ku murongo wa 12 intumwa ziramubwiye ngo renvoie la foule sezerera abantu afin qu'elle aille dans les villages et dans les campagnes des environs ngo bajye mu birorero no mu ngo biri hafi pour se loger bacumbike ko bamaze iminsi bari kure y'ingoza zabo ahagiye nimba bari batuye muri Kigali n'urugero yagenda kugera mu majyepfo na bakajya yajya mu majyaruguru bakamukurikira kubera kunezerwa n'iby'ubwami amen et pour trouver de vivre babone ibyo kurya car nous sommes ici dans un lieu désert kuko aho turi ari mu kidaturwa aba bantu ibitekerezo byabo ni byose ibyo birumvikana bari mukuri ntibari mukuri se None Yesu arababwira ngo Jésus leur dit donnez leur vous-même à manger. Arababwira ati mubari mwe mubagaburira. Aje kubaza. Yesu ari mukuri ntari mukuri. Ari mukuri ntari mukuri. Kubera ko mumutinya kandi ni byiza kumutinya. Kandi ari hano. Mwatinye kuvuga. ni kuvuga ngo mu buryo bwa kimuntu ntabwo ari mukuri umwami ntabwo ari bumimpore kuko turiho turiga arabizi ko tumwizera mu buryo bwa kimuntu ntari mukuri turaza kubona ubwo buryo bubiri bw'imitekerereze turaza kubona na niyo mpamvu ituma twibaza ko iby'imana biri komplike nayo iri komplike n'ibitangaza biri ko komplike ngo mubahe ibyo kurya dore uko wamushubije Nous n'avons que 5 pains et 2 poissons. Bati dusigaranye imitsima itanu n'ife ebyiri. À moins que nous n'allions nous-mêmes acheter de vivre pour tout ce peuple. Keretse twagenda tukagurira aba bantu bose ibyo kurya. Ahandi banavuze ati nubwo twajya kugura ntitwabona ibibahaza. Kuko bari abagabo 5,000 udashyizemo abagore n'abana. Impuguke za Bibiliya zivuga ko bari abantu basaga 20,000. Abantu basaga 20,000. Ni bake nimwibaze ibyo kurya byo kubahaza ni benshi ati rero dufite imigati itanu n'amafi abiri
bafite rezo bafite rezo bafite rezo ko nibyo bafite babyita mu cyongereza fact c'est un fait fact ntabwo uyihimba nagugabanya nagongereza iyi ni karamu ibyo nandikaho iyi nibi ni bibiliya ibyo nta bindi ukwiye kuvuga bakubwiye ngo hariya ku meza hari iki uravuga ati hari karamu hariho akarine gato amen hariho na bibiliya iyi ni fact nfe ntabyo ugabanya ntabyo uhimba amen ntabyo uvumbura uvuga gusa ibyo wabonye none bavuga ngo dufite imigati itanu n'amafi abiri dore aba bantu uko bangana bavuga ngo ibyo uratubwira ntabwo byumvikana dukomeze akanako nandikaho bari abagabo nk'ibihumbi bitanu nuko abwira abigishwa bati nimwicaze abantu inteko inteko yose ibemo abantu mirongo itanu mirongo itanu okay urebe ko babyanze kuko uriya mugabo uri kumwe nabo ibyo ntabwo bifututse none arababwira ngo bamaze kumubwira ati dore imigati ni itanu n'amafi n'abiri ngo nimubicarike 50-50 urebe ko babyanze babigenza batyo babigenza batyo bafashe uko batekereza ibintu kandi bafite rezo mu rwego rwabo bashyira ku ruhande imitekerereze yabo none bari barinjira mu mitekerereze y'uriya nubwo itumvikana mutukomeze barabicaza bose yenda ya mitsi mitanu n'ife ebyiri ntabwo yafashe ibindi yafashe bya bindi imitsi mitanu n'amafi abiri situwasiyo yacyari ya yindi imbaga y'abantu n'imigati itanu n'amafi abiri iyo niyo situwasiyo iyo niyo kadire barimo amen abindi bindi arararama areba mu ijuru arabishimira arabimanyagura abiha abigishwa ngo babishyire abo bantu amen afata ya migati yabo nyine n'aya mafi arashimira imana arabaha rero ba petero ati bagaburire kugeza aho twumve ko bavuze ngo ubu ni ubusazi twumve ko babyumviye apana kubyumva kuko ntabwo babyumva twumve ko babyumviye ngo abantu bararya barahaga gusa natwe basigaje barahaga bateranya ubufungukira busigaye bwuzura intunga cumi n'ebyiri amen bivuga ngo habaye excedent byararenze barahaze hagira n'ibisigara none nashaka ngo mbere ko mbabwira reka mbahe umunota umwe mubiganireho numve ngo mbahe pisite mbahe uburyo mubiganiraho biza hari ibitekerezo bya petero nibyo byacu hari ibitekerezo by'umwami nibyo hanyuma na process yabaye kugezaho abo bantu barya bagahaga bakanasigaza nashaka muganire kuri ibyo bintu bibiri ibitekerezo bya petero yari afite n'ibitekerezo by'umwami amen aho niho haza kuba urufunguzo wo kwereka impamvu twibaza ko imana iri komplike ko n'ibyawe biri komplike ko n'ibitangaza ari ibintu biri kure cyane ndagerageza kubisobanura mu kinyarwanda nubwo byinshi mukabyumvise neza mu ndimi z'amahanga turageza kubisobanura kuva muri antikite kera na Yesu ataraza amen imyaka ibinyagihumbi imbere ya Yesu kugeza mu kinyejana cumi n'icyenda kuva mu nyuma ya Yesu
Wabizi. Uvua mwaka igumki magani nani na. Nima ya? Ya Yesu. Isi bitekerezo. Iyo tuvuze isi bitekerezo. Yabashijwe no kwandika. Kwandikwa. Amen. Baja kuvuga isi yiganjwemo iterambere mu bitekerezo. Ubwo ni isi y'iburasirazu. Iburengera zuba muri byo bihe. Usibye ko imbaraga z'ibitekerezo siyo zavukiye mu zaburayi na hehe uko Amerika itarana baho. Imbaraga z'ibitekerezo zavukiye iburasirazu zuba muri Aziya. Iyo mvuze ibitekerezo murabyumva. Amen. Ari byavuyemo amashuri twiga sibyo za university. Nuvuga ngo kuva muri antiquité mbere ya Yesu Kristo imyaka ibinyagihumbi ugeza mu mwaka w'1800 na ari cyo kinyana 19 nyuma ya Yesu. Amen. Ibitekerezo byari byiganjwe byitwa la logique formelle. Cyangwa la logique aristotélicienne. No kuvuga ki logique formelle rero. Ni ibitekerezo ba Petero bari bafite. Ari byo dufite. Wanyise. Ni ibintu byumvi byumvikana. Tout simplement. La logique formelle ni mbyo yumvikana. Nushusha amazi ugakomeza kuyashusha, ukomeza kuyateka araza kubira. Ntabwaza gukonja. Wo wajyana isafuriya amazi kuziko urashaka ibarafu. Kubera iki? Kuri gutajyana isafuriya amazi ashushye ku kuri cuisinier ushaka ibarafu. Kubera? Iyo ni logique formelle rero. Oyise. Umuntu wa développer ibitekerezo cyane ni umuntu Aristote. Aristoto. Yongeze no mugiriki. Amen. Hallelujah. Yabaye mu myenjana 5 mbere ya Yesu Kristo. Yari umwigisho wa Platon, Platon akaba umwigisho wa Socrate. Uwo niwe rero ibitekerezo bye byiganje mu burayi ya myaka yo yose. Nuwe rero apfuye mbere ya Yesu ariko ibitekerezo bye niwe byakomeje kuganza isi yinditi. Muri kirege logique formelle rero ni kubiki nikuva gusa ko bafata urugero niko bakunda gutanga ngo tutome immortel umuntu wese arapfa or Socrate est un homme Socrate yari umuntu donc il est mortel nikuva ngo nawe azapfa abyumvikana abantu bose barapfa kanaka ni umuntu nikuva ngo nawe azapfa. Umva bigoye ibyo ni bitekerezo byacu rero nibyo byaganje isi kugeza icyo gihe wabyubise werero icyo gihe rero isi iratera imbere mu bitekerezo hari cyatangiye cyo bita la logique mathématique nuvuga iki mathématique tuvuge imibare n'ibindi byose harimo arithmétique géométrie tusa bagacapa triangle trapeze n'imibare sibyo matematike mu buryo butandukanye matematike turamubikanya. Amen. Ni logique abstraite uko nta gutrete ibintu fa ufata kuva icyo giye rero n'iterambere turimo uyu munsi nuko isi yavuye muri logique formelle yinjira muri logique mathématique donc ni ensemble de connaissances abstraites n'ibifa fatika utekereza kubidafa kubidafatika mwabibise kuko uko Imana yaremye amanyenyeri amasanzure isanzure nako amanyenyeri imibumbe amen za galaxy byose bigengwa n'amategeko adafatika amen bigengwa na mathematique ikagengwa na matematike yaba imibare yaba ma geometry nibyo Imana yakoresheje mu kurema isi niyo mateko yabihaye nuvuga ngo isanzwe igengwa n'imibare rero hari imibare amen ihabanya na logique formelle ihamanya nibite ibitekerezo hari imibare runaka ihabanya nibi nibitekerezo wabyubise mweza kumba se biuriye nibyo turimo iriya mitekerereze ya wa Petero ngo
buhereze bagende bashaka amacumbi bashaka nibyo kurya dore imbaga imaze iminsi dukurikira ni bitekerezo ni logique formelle bamaze iminsi tatu dukurikira bakeneye kurya kuryama no kuruhuka bakeneye no kurya ntibyumvikana se iyo ni logique ya Aristote ni logique formelle ni logique yawe nanjye ya kimuntu none Yesu araje mubaha ibyo kurya mwebwe biracyari logique formelle ko bari kumubaza biri uvuga ngo ari nabagira ibintu biri abstrait biri muri ya mibare ya Celeste yananiwe kumbwira ngo imwe rimwe ayikuye he n'indi bikaba guteranyikaba bibiri Yesu ari yarababwira ibintu bitari muri logique formelle bitari mu bitekerezo biriya bya Aristote atwigisha bitari mu bitekerezo ngo nuteka amazi amaherezo ntavamo barafu arashu agahinduka vapeur umwuka amen hanyuma Yesu ariwe ati okay mubicarike 55 groupe 55 muzane ya migati mwamwe umufite migati 5 n'amafi 2 yazane hano arashima Imana kugeza ibyo yarakora ntago babyumva kuko bari muri logique ya kimuntu ariyo twise logique formelle ni ibintu byumvikana mu bwonko bwacu arabati rakira abahaye iracyari migati 5 n'amafi 2 ariko batangiye uko bagenda baha buri muntu aho babifite ntibishire aho bavana igice cy'umugati amen hari ikindi kikiza aho bavana ifi hari indizi ubwabo bari baraba mu bintu bimeze nk'inzozi kugeza aho barangiza bose ibyo bintu ntabwo birashira amen bageze kuwa nyuma birahagarara bararya barahaga barasigaza none aho rero hari iki hari intambara hagati ya logique formelle ya kimuntu ya Petero na logique rero Yesu ari rakoreramo none Yesu ari rakorera muri logique nicyo kintu nashaze kubabwira nicyo kinanditse hano mu gihe umukarara mugira umviriza mumve nous pouvons vivre sur le plan rationnel dushobora guhitamo kwibera mu by'ubwonko bwacu ubu bwumva wanyumvise amen dushobora kwibera mu byo twumva ndaza kuba ingero ou opter de placer notre vie sur un autre plan cyangwa tugahitamo gufata ubuzima bwacu tukabushyira mu rundi rwego c'est à dire le plan de la foi dushobora gufata ubuzima bwacu tukibera mu byo twumva logique formelle cyangwa tugahitamo gufata ubuzima bwacu tukabushyira mu rundi rwego rwo kwizera bivuga iki rero nayo byo yanditse hano umviriza la foi a sa logique kwizera gufite logique yako iyo logique yako ntabwo ari logique formelle ntabwo ari logique iri mu rwego rw'ibitekerezo by'abantu amen la foi a sa logique que la logique rationnelle ya une trois vous ne connaît pas kwizera gufite imitekerereze yako itandukanye n'imitekerereze y'abantu basanzwe amen nuko hatangiye logique formelle imyaka myinshi sibyo isi ibitekerezo iganzwa nayo Aristote ariwe domina mu bitekerezo noneho mu nyuma haza kuza logique mathématique iri abstrait idafatika ijana gukura mu 2080 sibyo wowe urabibona wowe rero ijana gukura mu 20 si 80 urabibona wowe ibitekerezo noneho ibyo bitekerezo byawe bisanzwe bitekereza kubifatika sibyo ni logique formelle bisanzwe kubyumvikana kubifatika kubiri accessible kubitekerezo wisi nugera igihe uzayisimbuza amen na logique yindi rero amen itari mu bifatika ariyo twita mu mana ukwizera amen muri icyo gihe rero ibyo Yesu Kristo amen yakoreye imbere y'abigishwa be birakoreka
bambwiye yuko hariya hari akazi ntago jyewe bavuze ngo kugira ngo ujye gupiganwa ngo ukwiye kuba ufite impamyabumenyi ya doktora muri ibi n'ibiki n'ibiki ufite na experience y'imyaka cumi n'ibindi n'ibindi ariko jyewe mfite lisansi gusa kandi experience nakoze imyaka ibiri gusa none ntago nzajyayo iyo niki niki logique formelle arabeshya se niko biri noneho akazi umuntu akamubwira ati nyamara ntacyo wewe upfe kugenda hanyuma ubabwire bariya bashinzwe kwandika bazapiganwa ubabwiriza ukuri kubimeze hanyuma uragiye usanze wandika kandi uti rero jyewe numva nanjye kariya kazi rwose najya mu bapiganwa ariko mfite lisansi gusa n'imyaka ibiri experience ati none se uzapiga umenye ko kwiyandikisha n'amafaranga ibihumbi icumi nubwo twakwandika ugafunga amaso kuri ibyo kutabifite uzahomba ayo mafaranga kuko egizami iri hariya iri muri urwo rwego twavuze ati nacyo niba ushaka nyahombe ariko unyandike ukagenda ugatanga ibihumbi icumi ukiyandikisha ni ingero nini ndabaha ukagenda noneho baza gusanga bati ati watsinze yagize amanota 90% uwamukurikira wa kabiri yagize 50% abandi ni munsi kandi uriya watsinze amen afite lisansi yonyine imyaka ibiri none niwe yatsinze mumva ko twamuhora kubera ko adafite impamyabumenyi kandi yabatsinze muri gaba dokuteri ati none se ko yadutsinze ntibakamuhe aho rero kuvuga ngo ya logique ya mbere amen ko adafite iriya diplome twavuze ya doktora adafite n'imyaka cumi ya experience yaje gutsindwa na kiriya gitekerezo cyasimbuye icyo aravuga ati nubwo bimeze gutyo bapfa kunyemerera gusa amen ndazi yuko nzatsinda nivuga rero aretse logique formelle yinjiye muri logique abstraite ariyo twita muri bibiliya kwizera petero iyo atekereza ko nta muntu ajya agendera hejuru y'amazi ntiyari kuva mu bwato logique formelle imubwira ngo ibi ntabwo bishoboka ariko yavuye muri logique formelle yinjira mu yindi logique ati kwariwe yabivuze kandi ntajya abeshya buriya azi ko bibugende hanyuma petero pa bumva ukwetuho ngo papa nk'uri kubita ku kaburimbo aravuduka aragenda avuye muri logique formelle yinjiye muri logique yo kwizera yesu rero ntajya akoresha logique formelle aho niho tuvuga ngo ibyo biri complique yesu ntajya akoresha ibitekerezo bya kimuntu yesu kugira ngo tubyumve mu buryo bw'umwuka ni nk'uko isi ubu ifite logique ebyiri hari isi logique formelle iyo yacuye igihe none hariho logique matematike iyo iri abstraite ntibifadika ariko birakora kuko isi ibona n'imibare isanzure n'imibare nawe rero nimba ushaka kubona ibitangaza bya yesu aho niho ndangiriza kugira ngo uzakorere imana utaremererwa hagati y'ibibazo uko kwizera kuvutse muri wowe kuko amaso yawumutse wamenye umwami wamenye imbaraga ze wamenye ijambo rye ukuntu rikora haleluya ukamenya ko logique ye ifite imbaraga kurusha logique y'abantu logique formelle icyo gihe ibintu byose byakubera inzitizi aho kugira ngo ubihange amaso ugite yewe nta mwanya ngira yewe ntabwo ibi n'ibi ugakomeza kuguma wiganyira witotomba ugira gute ibyo byose uko kwizera kufite logique yako amen iri abstraite ariko vrai réel irakuzamura hejuru y'ibyo amen noneho ugatangira kubona ko ibyo waboneka ko bidashoboka birashoboka amen rero uyu munsi Imana ishaka yuko abakristo b'ukuri batangira kwinjira mu ishuri ryo kumenya ukuntu bakwiye kukonfrontanisha
kurwanisha logique formelle y'abantu bitekerezo bya kimuntu n'ibitekerezo byo kwizera. Uko Imana ntago ikora mu bitekerezo bya kimuntu, Imana ikora mu bitekerezo byo kwizera. Uko kwizera gufite logique yako. Wagibise. Uko Yesu ntago yarayobeye ko imigati itanu n'amafi abiri mu logique y'abantu bishobora guhaza bari abantu. Ariko wafite logique ye. Amen. Haleluya. Yesu ntago yarayobeye ko yaremye Petero mu buryo atakwigendera mu muyaga cyangwa agendereje y'amazi. Yamuremye ngo agende aha akomeye. Ibyo yarabizi. Ariko yamuzane muri logique yo kwizera. Ni logique iri abstrait ariko y'ukuri. Uko ni mibare iri abstrait ariko irakora. Imana ihabwe icyubahiro. Ninde azasangwa na Kristo yiteguye? Ninde azasangwa na Kristo ari mu murimo we? Ninde azasangwa na Kristo agifite kwizera? Ninde azasangwa na Kristo akinezerewe Imana? Ninde azasangwa na Kristo atari mu maganya? Ninde azasangwa na Kristo ataremerewe n'ubuzima isi itujyanamo? Ninde azasangwa na Kristo ashobora kuvuga ngo ndashima ibyo mfite, ibindi nabyo ndazi ko biri buze nimba biri ngombwa kandi biraza kuza mu gihe cyabyo? Haleluya, amen. Nimba biri ngombwa akanesha icyo twise la tyrannie de besoin, igitugu cy'amarari aricyo gitugu Satani yashizemo abari muri isi. Bene data, ngiyandangize mabwire irojike ya Yesu ari irojike yo kwizera irakora. Nagwige zisaza. Amen. Nabahaye ingero itandukanye kuri wa bavandimwe wa wundi yagiye gukora hariya muri Amazon ugeza ashaka kuba umusazi, n'uri yagiye gukora kuri site ya Chantier Bizu bya kera byubakishijwe amiante. Amen. Kandi amiante izana ka kanseri ukuntu bageze aho noneho logique formelle ikuvuga ngo none se ni nkareka ibyo ko hariya areka ibintu za bills amafakture hariya birakomeye. Hariya iyo utishura za bills amafakture y'amazi y'amatara n'ibiki byose bijya muri record ko utari umusitwaye mwiza birakurikirana burya kugira ngo ugende gusaba akazi n'ahandi bahita bajya kureba n'amabirizi ko ujye uyishura. Barabizi. Nibasanga wowe ufite ibibazo utajya wishura amafakture ya wasaki ya rege n'ibiki byose biri on record bishobora kukubuza kubona akandi kazi. Niba ngo abantu bari bihugu biriya bihugu bitwa ngo byateye imbere mu by'isi biriya bihugu bikize, umuntu ikibazo afite mu buzima n'ukumitinga bills n'ukuba a la hauteur yo kwishura amafakture. Na niyo mpamvu bagira gute atinya kuva ku kazi n'ukamuvuna. Amen. Cyangwa akanshena utuzi twi kwinshi kugira ngo ziriya bills abashe kuzishura z'ubuzima buri munsi. Nibije muri record, nibije muri system. Uko yige gusaba akazi bahita bamagara barebe ko wowe uri umuntu ujya wonora amafakture. Oyise bari yaro bene data babiri uri wa Amazon n'uri yagiye kuri chantier gukora, sibyo? Nuvuga ngo logique formelle ibitekerezo bya kimuntu bya kuvuga ngo ese ni nkavaho nkamara amezi atandatu nta kazi za birziza diza nyinshi ndetse ba ngire record mbi baranyirukane mu mazu n'ibikinibiki kuko hariya ntago bajya kuba kwa banko ntago bibaho n'abantu hariya barabyanze. None rero bavandimwe mukurangiza, iyo bakurikira logique formelle bari kuva mu kazi ari gupfa iriya kanseri yo kumufata uriya agapfa uriya amazonye kumusa umusazi kuba rero baragize ahantu turabizi ntabwo ikora abakristu je ndabazi personnellement ntago bibiri imbwira kuba ari ubuzima bagize ntago bibirimbwe ko ari bwo buzima kuko mu mwuka ndiyo ndakamuka sinshobora no guseba kuko ngira mu rugo sinzira
abibise hanyuma nkashiraho reveil nasa nuyengika gusa nkumva ngo ati nari nahumuze nasimbukira hejuru pa kwambara kuva hano no kugira ubwo buzima bwaramuhamuye kugeza aho yicaga bati mwami ibi ntabwo ari wabimpaye ndi umwana w'ubwami amen ntabwo nanze gukora kuko gukora ni umugisha ariko ibi ntabwo ari byo kuko uzanambura kare kandi n'agakozi ye kirekire nkorera ubwami sasa ni pata volonte kuvaho byaba ati harakandi kazi amen icyo gihe yarazamutse hejuru ya logique formelle azamuka mu mitekerezo ya kimuntu arayirenga arafata ya logique abstraite ariyo logique yo kwizera ko ntibiboneka ntibifatika ariko bati harakandi kazi amen ntabwo yavuye hariya kubera bunyakandi hanyuma ahita afata avuga ati mwami harakandi kazi amen noneho arasenga hanyuma agatanga rero kubona aho basaba abakozi noneho asigaye we ahitamo akazi ari bupostireho ntabwo afata akaje ko kose kandi umwami ntabwo yemera ko amabwiriza aba menshi niko byagenze kuri bene data nivuga ngo bavuye kuri logique ground terrain ya logique formelle y'ibitekerezo bya kimuntu hanyuma barazamuka bajya muri logique yo kwizera amen ni logique iri abstraite ni logique udafata gutya ngo mvuye kuri aka kazi harakandi nabonye hariya ariko murabona ko ibintu byarabaye uyu munsi rero bavani mubabwire iyi ntabwo ari teori nushaka kwimbata iyi si amen satani akagushyira munsi y'igitugu cy'amarari y'iby'isi n'ubwoba bw'ubuzima bw'uno munsi n'ubw'ejo uzakomeza muri ubwo buzima ariko ntabwo uzigira umenya umugambi imana yari igufitiye ntuzigira umenya ko imana ibeshaho abantu ntuzigira umenya ko imana ikontorora na bizinesi zose ziri ku isi ntuzigira umenya ko n'abantu ubwabo bari munsi y'ubutware bw'umwuka wera ntuzigere umenya ko niyo mugenga w'ibihe n'imyanya ntuzigere umenya ko atari inzira ica inzira ntuzigere umenya ko n'inyanja ubwayo ishatse ihindura ibarabara ihindura umuhanda ihindura boulevard ihindura highway autoroute aho ushobora gukandagira ukagenda logique yayo kubera yuko tutayizi cyangwa tunayumvise turavuga ngo ni compliqué kuko turi imbata ya logique formelle logique ya kimuntu ibyo twavugiye mu isi idufungirana muri gereza iyo logique iyo bitekerezo bituvana mu ijambo ngo hari ibishoboka n'ibidashoboka wavutse mu isi ivuga ngo biriya n'ibishoboka ntuzigere unabitekerezaho bavutse mu isi ivuga ngo biriya n'ibishoboka ntuzigere unabitekerezaho biriya birashoboka wenda wagerageza ibyo ni byo byishe abantu amen tuvuka mu isi ivuga ngo biriya n'ibishoboka biveho uzanabitekereze biriya yego birashoboka dore ufite 100,000 iriya bizinesi isaba miliyoni imwe kugira ngo utangire wowe ufite 100,000 aho kugira ngo ubibure ahubwo wowe ubicungireho ibyo ni ibitekerezo tuvuga dusanga kandi bikatuyobora kandi tukabyemera ariko hari ibindi bitekerezo byo mu bwami ibitekerezo byo kwizera amen birakubwira ngo nk'uko Imana itakirisha ubwinshi bw'ifarashi n'abayigenderaho amen ni nk'uko idatanga umugisha ihereye kuri byinshi ishobora guhera ku busa igakora ibintu bikomeye nk'uko yahereye ku migati 5 n'amafi 2 igahaza imbaga y'abantu
none uyu munsi hitamo rero hitamo ubuzima bwawe urashaka ko ubiyoborwa na logike ye urashaka ko ubiyoborwa nibyo wumva byumvikana cyangwa urashaka kwinjira muri logike y'Imana yitwa logike yo kwizera isi yita logique abstraite kuko ntago bifatika ariko iyo logique yemewe y'Imana izana ibifatika Imana ihabwa icyubahiro isi turimo rero birasaba abantu bizera imbaraga zo kwizera muri Kristo kugira ngo badefie umutware w'isi banyumoze logique yafungiye mu bantu banyumoze Satani yabeshya abantu akabashyira mu buzima ubuhenebere akabafungira mu ijambo ryitwa impossible akabafungira mu bivango nibishoka akabafungira mu bintu bivango biri ntago ari byawe ifite banyirabyo akabafungira mu bitekerezo bivango wowe umwanya wawe nuriya ntugire nizigere unarota unifuza kujya hari akabafungira ibitekerezo bivuga ngo udafite abantu ntago uzagera hariya akabafungira ibitekerezo bibabwira ngo udafite ibi biriya ntago abigeraho akabafungira ibitekerezo bivuga ngo ibi bintu niko bikorwa na yindi nzira yindi hari bikorwa gutya ibyo byose ubishize hamwe niyo mashereka isi yatwongeje niyo mpamvu bitugora kuva muri iyo gereza ariko hariho ibindi bitekerezo biri mu rundi rwego ibitekerezo by'Imana Imana iravuga ngo ibidashokera abantu bishokera Imana bigashokera n'uwizera bedusubiye ibidashokera abantu bishokera Imana bigashokera n'uwizera uvuga uti amen none nashaka kubabaza kuki bibiri ivuga ngo ibidashokera abantu none se uwizera si umuntu murebe iby'Imana ivuga turarangije ngo ibidashokera abantu bishokera Imana aho birumvikana ngo ariko bigashokera n'uwizera none se uwizera si umuntu mwibazaho kanguka ibyo ubona mu buzima bwawe ko bidashoboka birashoboka umugoroba amen ngo bidashokera abantu bishokera nde bishokera abantu babiri bishokera Imana n'uwizera none si uwizera si umuntu impamvu iyo nyizeye atakibarwa mu bandi bantu nuko ya logique y'abari abantu yayivuyemo ari muri logique y'Imana haleluya bwana sifiwe haleluya iri jambo ni ryo kwiye gutahana ngo ibidashokera abantu ni bande abo bafite ya logique former arisosiyasiyon ya kimuntu ngo nyuma ibyo bitabashokera abo bafite imitekerereze bose y'amashereka yisi ibidashoboka ngo ibera n'ibishoboka ngo ibyo bidashokera abo bantu ngo bishokera Imana bigashokera n'uwizera haleluya kuko Imana ifite logike yayo n'uwizera afite logike y'Imana niyo mpamvu bishokera Imana bigashokera n'uwizera none uyu munsi witemo urajya muri logique ubuzima bwawe urashaka ko buyoborwa na logique ye nimba ushaka ko buyoborwa n'ibitekerezo nk'ibyo ufite bisanzwe amen ari byo mu isi ibitekerezo bayita logique formelle amen haleluya amen habitangaza uzabona uzajya uba mu bintu bisanzwe amen za bills zikwice amafakturi akwice nta narimwe uza ko mu butambi kuko uzaba wiganyira buri gihe ntabwo uzajya kuri offensive ya Yesu ngo utire Satani umwambure iminyago kubera ko amaso yawe arirebaho ku bibazo ufite haleluya
ariko niwemera kwinjira muri logique yindi tari isi iriya logique imabuna bazanye mu mateka y'ama logique kwa ngo tugere ku ahantu tuvuga ngo nimbisi yemera logique dafa defatika ari logique mathématique ni gute dutemera logique y'Imana no kwitafa idafatika none se mathématique nikora irakora byose si mibare irakora none kubera iki tutemera logique y'Imana nubwo nayo iri abstract nubwo idafatika ko nayikora niyo yakoze mu gutubura imigati n'amafi niyo yakoze ngo Petero agendereje y'amazi birumvikana ntibyumvikana oya nago byumvikana uko nibyumvikana zabatari logique y'Imana nago byumvikana murumva turacyari handi rero mwamwimo birumvikana nago byumvikana kuko nibyumvikana bizabiri ya logique ya kimuntu logique formelle nago byumvikana niyo mpamvu amen bikora ibitangaza imana yahabwe icyubahiro haleluya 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 amen uyu munsi rero nashaka ngo tuve muri teori utangire tubishyire mu bikorwa amen utangire rero wige kuko ni exercice ubwo twiyumvise ngo witoze kubahima imana exercice toi à la piété witoze rero kugenda buhoro buhoro uva muri logique formelle ya kimuntu winjire muri logique abstraite y'imana itwa kwizera hanyuma urebe ko ibintu bidahinduka ugo ngo rugambo kyo gutangira urebe ko ibintu bidahinduka urebe ko ibintu bidahinduka amen nawe ubundi bibiriza ba ibeshe ukuri ibi byose kuzengurutse imisozi inyanja ibiti byose kuzengurutse amen byose kuzengurutse amaso yawe amaso areba namatwi yawe akumva amen ngo bigufashe reka Imana ikubwire aho byavuye abebura 13 umva aho yavuye nibyiza kumva ibyo kwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana nicyo cyatumye ibiboneka bitaremwa mu bigaragara amen ibiboneka ibyo ubona n'amaso ngo nibyavuye mu bigaragara ni logique y'Imana yabiremye amen ni ya logique abstrait kuko Imana irizera ibyivuga amen ihamagaye ikintu irizera kugise iseruka iyo ni logique yayo ngo ubire rero ubona utangarira amanyenyeri bari aba imuguke nditi muri za astronomy bafite ibyuma telescope zireba kure amen bo barabona bagatangara ariko biravuga ngo byavuye mu ijambo kandi ijambo nyiraryo araryize aragizera bivuga ngo logique yaremye ibintu ntabwo ari logique formelle ni logique yo kwizera ni logique abstraite idafatika ariko niyo yaremye ibintu ngo ibifatika nibyavuye mu bifatika niyo mpamvu amazi ndashaka amazi na cuisiniere birafatika sibyo mwabibise ndashaka gucumba ubugari cyo gufata ya mazi ugashira kuri cuisiniere cyangwa kumbabura ugagira kugeza amazi abi abira naguza nifu amazi akira kazu yazi waje ubugari se wanga igikoma iyo process cynique ni logique formée ni ibintu wumva amen birafatika urabisobanura kuko uriya mwana nashaka kuzana ifu hanyuma amazi aracyara kazu yazi uravuga ati ngwino hano kora hano done akazu yazi ntabwo dushobora gucumba tegereze nubona amazi abira kuko arabibona aho rero ifu rero izaba iteye uko tuyishyiramo ni ibintu bigaragara bifatika ariko ibi rero tubona bifatika ngo byaremwe n'ibidafatika n'ibidafatika n'ibihe ni logique y'Imana amen reka rero dusenge hanyuma umuntu wese n'amahitamo ye niba ushaka kuguma muri ubwo buzima bwawe
utarimo ibitangaza by'Imana komeza muri logique formelle. Nimba ushaka kwinjira muri logique y'Imana. Amen. Là, tu vas voir des miracles. Auraza kubona ibitangaza. Uko bitangira gukora muri twebwe. Tukizera iby'Imana ivuga. Igitangaza cya mbere ni kudashidikanya mu mutima wawe kuby'Imana yavuze. Hanyuma rero environnement, situation yawe, circonstances zawe, none ugatangira kubona ibintu bihinduka nkuko wabyizeye. Hallelujah. None mushobora gufasha nabandi rero. Amen. Amen. Hallelujah. Birumvikana? Oya ntago byumvikana. Nituhaguruke. Nibyumvikana bizaba atari byayo. Imana ishimwe. Hallelujah. Bizere ko bizafasha n'abandi. Amen. Reka dushime Imana. Data turagushima aya masengesho ngaruka kwezi waduhaye. Komeza uhindure umuntu wacu imbere. Aho yarahumye umuhumure. Aho yaradindukiwe nta mbaraga umukomeze mu mwuka wera. Ubwenge bwo mu ijuru bumwinjiremo. Ayishurirwe Yesu nezu wariwe. Ayishurirwe imbaraga z'umwami Yesu. Ayishurirwe bundi busha ingororano z'umuhamagaro w'Imana. Ukurikira Imana. Ukorera Imana. Ayishurirwe ubutunzi bw'ubwiza tubikiwe mu ijuru twegabera mu izina rya Yesu. Mwami utwigishe kutagenderera muri logique formelle, kutagenderera mu byumvikana mu bwenge bw'abantu, ariko twinjire mu bitekerezo by'umwuka, bitekerezo byo kwizera. Aho niho tuzaguhesha icyubahiro, aho niho tuzava munsi igitugu cy'umwanzi Satani yafungiranye isi muri gereza ye. Ko hari ibintu tukwiye kukwakira mu rwandiko, kandi biri tubwira ngo byose bishobokera Imana, bigashobokera n'uwizera. Mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen, amen. Ubwo nawe mukanya.